Mana rero ndaje nk'intumwa ya rubanda kugira ngo nkwereke ibibazo byugarije abo wiremeye. Mana ushimwe ko twanze kwiyiriza dufite ibyo kurya none tukaba tugiye kujya twiyiriza tudafite naho dukura yo kubigura. Ubu kuko akazi kose karahagaze abo twariye nabi tutizigamira dore tugiye kwicwa n'inzara. Twari twaranze kwiyiriza none tugiye kujya twiyiriza tutapanze tutazi neza niba uzanayumva kandi tutazi n'igihe azarangirira. None abaryaga gatatu ku munsi basigaye bari kurya rimwe. Abihangije ngo bazarongora bakuze none dore Ntinde Bigwire apfuye atarongoye. Ariko nubwo bimeze bityo n'abarongoye ntibatuje kuko bafite ubwoba bwo kuzakingura bishwe n'inzara batazize inzigo. None abari baranze gukirizwa mu nsengero bakirijwe mu ngo zabo ntituzo zabasengera ngo abasabire imbabazi. None abamenaga ibyo kurya baranze kubigaburira abakene batangiye kujya bagerera abo babyaye ku kiyiko. None dore na bamwe bari barihenuye kubo basize mu cyaro barabakatiye ko batazasubirayo batangiye kujya bakenera gusubirayo n'amaguru batagifite uburyo kubera ko ngo ubukode bwo mu mujyi n'imirire byabaye ikibazo. None natwe abafite ubutunzi tubuze uwo twabuhanga duha amahoro. Ariko Mana nanjye mbere y'uko nsoza ndagira ngo nkubaze ikibazo kimwe cyangwa bibiri. Ese Mana waba ubona ari inzara cyangwa ari icyorezo icyica neza cyangwa icyica nabi ari iki? Ese Abisiraheli ko wabahaye inturumbutsi kuki utabarimbuje inzara kandi nabo bari barakugomeye? Yari uwawe intumwa ya rubanda. Amena.